umuvandimwe arabaza kukumva umuziki muri alhamdulillah siporo umuziki ni haramu muri islam kirazira ko umuislamu yumva umuziki cyangwa se awumvisha abe cyangwa awigisha cyangwa awiga cyangwa utera inkunga mu buryo bw ari bwo bwose iyo bimeze gutyo uwo muziro abari umuziro ugera ku bintu byose byaba ari mu gihe gishikamye nk'igihe cy'akazi gafitiye akamaro umuntu cyangwa se mu gihe cy'akaruhuko n'ibindi nk'ibyo nkibyo aho hose kirazira ko umuisilamu yumva umuziki yaba arya cyangwa nywa yaba atuje cyangwa adatuje ibyo byose umuziki ntagabagomba aba agomba kubifashisha muri ibyo bihe byose kuko ari haramu aha ngaha akwiye kwifashisha ibindi bintu byiza bifatika nka korani ntagatifu cyangwa se inyigisho zitandukanye cyangwa akaba yakumva ibindi biganiro mu biganiro bifite akamaro kandi bifite icyo bimumarira hanyuma byose yaba atabishoboye akazimya amajwi kandi igerageza rigaragaza ko icyo umuntu yimenyereje ari cyo kimufasha mu byo arimo bityo iyo wimenyereje haramu icyo gihe waba wigize umwambari wa shitani haramu nizo zikubaka niyo wimenyereje halali icyo gihe ubaye umwambari wa allah nyagasani ni n'ugutera inkunga kandi akanagufasha niyo wimenyereje kubaho nta kintu cyo uri kumva cyangwa se nta kiri kunyura mu matwi nabwo kandi ibyo ngibyo ntacyo bigutwara nta ntanicyo bikwangiriza ariko ibyiza kurushaho ni ukwiyegereza bya bindi bidufitiye akamaro kandi bidufasha binatwubaka mu buzima bwacu no mu idini yacu